ari kwikibabaje nitujya tubyitaho cyane nyamari mana ninziza niwe makuturengera biratangaje cyane iby'Imana idukorera birakwiye dushime iyo mani twitaho cyane na kindi kitubeshejeho nubwo wuni itugirira mu mihanda tugenda urupfu turagendana tekerezu kugenda genda wibuke yamanuka Muraho bene data turabashuje amazina yanjye nitwa Ngoga Christophe niyo mazina yanjye sengera mu itorero rya Calvary White Fellowship Ministries ndabashuje rero muri mwanya mwiza Imana iduhaye yo kubana namwe mu buryo bwo kuramya no guhimbaza Imana rero aho muherereye hose mbahaye ikaze birango dufatanye Imana ibaho umugisha Hari byishuhura nabyo bikababaza umutima wawe nawo watakambira Imana bigasa nawo itakwitaye kubaho ukumva ntacyo bikikumariye urababaye shuti Wasubiza masi uvuye nikure kandi nihabicyane watekereza ahugiye bikagukomeretsa umutima nyamara wareba abandi uko babayeho gosukiheba shuti Ibyunyura mu biruije shuti Nibyigihe gitoya Nibihoraho Nibigatume uteshuka ngureka imana Manidahemuka Cyuizera Yasezeranye kwizabana nawe No mu bihe nk'ibyo biruhije Bw'isezerano ryayo risa naho ritinda Ntabwo rizahera Cyuyizera Agahinda kaburi musi mibereho igoye cyane umva usuzukuwe na bose ndetse n'ababandi mujya musengana ariko ubihe nk'ibyo wibuke yuko hari shuti nyashuti Irakuzi kwa kunduka nguka ukicara ku gitanda cyawe ubitsumutwe mu biganza urira cyane rwose ushavuye na undi ni Yesu ufite ibanga ry'ubuzima jyutegereza Yesu
na undi ni Yesu fiti banga juzima jute kereza Yesu ibyunyura mu biru ije nshuti nibyigihe gitoya nibihoraho nibigatume uteshuka ngure kimana mani dahemuka juizera yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije nubwo isezerano ryayo risa naho ritinda ntabwo rizahera juizera nubwo isezerano ryayo risa naho ritinda ntabwo rizahera juizera ibirenge bye
nibizanyeganyezwa kukutajuhi duka ugushikami jehumutima azawama oromasa ibirengebye nibizanyeganyezwa kukutajuhi duka. Iteka nzaririmba izina ryawe mwami, sinzahwema kuririmba urukundo wa nkunze. Zitaku wikomeye wankoreye mukiza, kuko ari wowe mugabane wanjye mporanirata. Jehova, Jehova, usizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri mani kome. Jehova, Jehova, usizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri mani kome. Utara ramu kwisi ndetse n'ubutaka, imisozi n'udusozi bitarabaho warutuzi, ndetse n'ishusho y'ibiriho itaraboneka, kuva kera wahosuru uturo bwacu mwami. Jehova, Jehova, usizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri mani kome. Jehova, Jehova, usizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri mani kome. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, hajashindwa. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, hajashindwa.
anaweza Yesu, naweza Yesu, naweza Yesu, hajashindwa. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, hajashindwa. Hajashindwa, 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 Yesu, hajashindwa, hajashindwa, Yesu, hajashindwa, hajashindwa, hajashindwa. Najya nanirwa, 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 Yesu, najya nanirwa. Tujye dutekereza iby'Imana idukorera, mbega ukuntu itwitaho cyane, mbega ukuntu izirikana ubuzima bwacu, ubuzima tuyishime tukiriho. Biratangaje cyane iby'Imana idukorera, ariko ikibabaje ntitujya tubyitaho cyane. Nyamara Imana ni nziza, ni wema kuturengera. Biratangaje cyane iby'Imana idukorera, birakwiye dushime iyo Mana itwitaho cyane. Nta kindi kitubeshejeho, nubwo wundi itugirira. Mu mihanda tugenda, urupfu turagendana, tekereza kugendagenda, wibuke ya mpanuka. Nshuti mbwira uko wabigenje ngo bibe mu mukire. Iyo dusinziriye tumera nk'abapfuye, mu gitondo tugihumeka twongera kuba bazima. Ni gahunda yayo dushime, n'imigambi dufitiye. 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 Biratangaje cyane iby'Imana idukorera, ariko ikibabaje ntitujya tubyitaho cyane. Nyamara Imana ni nziza, ni wema kuturengera. Nta kindi kitubeshejeho, nubwo wundi tugirira. Yesu ndagushima, kuko
ubwitange bwawe nacyo nakwitura kere se kugushima Yesu ndagushima kubwitange bwawe nacyo nakwitura keretse kugushima Ugira umuyoboro w'ibihembura imitima Mwami bimvamo byose biyesha abantu ubugingo Wote ku gicaniro kinyuzuye umutima Wote ku gicaniro kinyuzuye umutima kuko naremwe nawe kandi ndemerwa wowe gose imbeho ku bwanjye mbeho ku bw'uwamfiriye nkoresha ibivura imitima mwami nkoresha uko ushaka Oreshi bivuri mitima Bami nkoreshe ukushaka Singira uwanjye Ngo niyobore Unyuzuze Ibihe mburi mitima Unyuzuze Ibihe mburi mitima Singira uwanjye Ngo niyobore Unyuzuze Ibihe mburi mitima Unyuzuze Ibihe mburi mitima Singira uwanjye Ngo niyobore Unyuzuze Ibihe mburi mitima Unyuzuze Ibihe mburi mitima Unyuzuze Ibihe mburi mitima Kushimiye kubana nawe Bwana Christophe ikazi Nyuma yo kudutaramira turifuza kukubaza ikibazo kimwe kubwawe umutima wo kuramya umva bivuze iki umutima wo kuramya wundi niyo ntego ya mbere nyamukuru hano ku isi dufite no kuramya imana kubera ko turi biremwa byayo so wundi mbere njye mbitekereza ko wundi dukora umurimo twambuye niba na twa twamwambuye ariko twanyaze cyangwa se kuko uyu ni umurimo satani yakoraga mu ijuru So nibaza ko niyo mpavu ntekereza ko niyo mpavu intambara barembye bagira besha baramye biterwa nuko satani abatera kubera ko abona ari umurimo yakoraga akawamburwa ugahabwa abantu batari bawukwiriye kuko twaracunguwe mu byukuri uyu nti wari umurimo wacu so rero umuramyi cyambere n'umuntu ukora umurimo satani yakoraga akitwa rusofero mu ijuru so nibaza rero ko ni umurimo w'agaciro dufite kandi wenda abantu banatekereza ko kuramya ari uko
kuririmba indirimbo zituje abandi bagatekereza ko ari kuririmba indirimbo zihuse ariko kuramya nuko n'ubugingo bwejejwe icyo cyo cyambere niwo mutima wo kuramya sinzi wenda ko shubije neza kwa mwarimu mbajije ariko kuramya no guhimbaza imana no gutaka imana no kuyivuga ukwiri yes mbere yo kuririmba abantu benshi bavuga ko kuramya ari kuririmba nkuko nari maze kwivuga ariko ubuzima buramya n'ubuzima bwo buhamya cyo kintu cyambere okay sindi ivuga buhamya abantu bumve bibiliya iravuga ngo ikintu ushaka muri mwe icyo ushaka ko amwera n'imbuto kuruta icyo ushaka si impano kuruta imbuto rero mbere yuko tubanza gufata microphone turirimba cyangwa se dukora indi mirimo mu itorero dukwiye kubanza tukagira ubuhamya bwiza tukagira comportement nziza tukagira imbuto nibwo buzima bwa mbere buramya so ubundi mbere yuko umuntu aririmba iyo uhagaze imbere y'abantu ugiye kuririmba abantu barabanza bakakurebera mu mateka uyu muntu ninde akora iki ubuhamya bwe n'ubuhe then message yabikabona gutambuka nyuma ya magambo yose babanje kwibaza ngo uyu muntu akora iki background ye ni ihe ese imyitwarire ye ni ihe nibwo buzima bwa mbere buramya ubuzima bwa mbere buramya no buzima bwejejwe bw'ubuhamya bwiza nkuko nari mbivuze ngo bibiliya ivuze Paulo yaravuze ngo icyo shaka ko yikomera muri mwe simpano cyo shaka simpano ahubwo nuko mwera imbuto nibwo nico numva nabwira abaramyi yaba batoya n'abakuru twese nuko dukwiye guharanira kugaragaza imyitwarire myiza comportement nziza imbuto nizo za mbere tukwiye kwera nibwo buzima bwa mbere buramya then tugafata piano cyangwa umuririmbyi akaririmba numva ari ayo message natanga murakoze